umuntu akora nta company nimwe yari yabaho mu Rwanda yigeze ivuga ko yagurishije igikombe ikibanza cy'amadolari 1000 ariko muri Marshall yo estate twara bikoze muri Marshall yo estate niho hantu honye n'umujene yaje avuga uti mfite 200,000 mu kibanza tukakimuha kwishyura muri installment nta mushoramari n'umwe wigeze abikora nuna birebura sanga niyo wubaka inzu ubwayo uyubaka umaze kuba umukiriya w'ahantu muri mwiduka runaka ntabwo babara ko wabaye umukiriya kenshi ngo bagukope ariko muri Marshall yo estate dushyira imbere cyane umukiriya turanakopa yes turakopa ibyishimo bikomeye ndashima imana mbere na mbere ntabwo rwari urugendo rworoshye ariko hamwe n'abakunzi ba muzika yanjye nka Marshall Jeku hamwe n'abakiriya ba Marshall yo estate nk'ikigo nyoboye bose batubaye hafi ari mu gutora urugendo rwageze neza hari ama company menshi cyane akora iby'ubwubatsi kandi mu buryo nakwita ko buremereye ariko nkuko ku gikombe byanditse baranditse ngo it's the best real estate supportive best real estate in Africa so no kuvuga ko ni ya gahunda nyine ya Marshall yo estate nyibisanzwe mu gutanga ibibanza bira affordable mu gutanga amazu ara affordable ubu nibaza ko noneho ari umwanya mwiza tubonye muri Marshall yo estate yo kugira ngo turusheho kunoza service kuko bimwe mu byo twagiye tureba twanigiye mu yandi ma company yarahari harimo nk'uburyo bakora communication ya makampani arakora amanywa nijoro abantu babicaye biteguye kwakira abakiriya ni bya bindi nyine mu kinyarwanda tuvuga ngo abakiriya ni abami so na amahirwe kuba n'iki gikombe tugitwaye ni motivation ikomeye nanashimira cyane akenshi igihugu aho Rwanda rugeze uyu munsi umunyarwanda wese userutse babumva ko nyine ari umunyarwanda kandi akora ibintu biri smart basho bivuze iki kuri ibihembo ni bibiri cya real estate ndagikesha gukora cyane nanashimira cyane staff yose ya Marshall yo estate bagira akazi gahoraho ka buri munsi bakora uko bashoboye kugira ngo dushyire mu bikorwa ibyo abakiriya baba bifuza navuga ko iki gikombe ngituye staff yose n'abakiriya muri rusange ku gikombe cya muzika cya nka Marshall uje ko cya best culture song indirimbo nziza y'umuco muri East Africa ni ibimpishyaka nanone mu kugaruka muri muzika nyine numva ko indirimbo yatumye bampika igikombe imaze amezi abiri nibaza ko ni imwe mu ndirimbo n'ubundi n'abanyakenya ubwabo bumvaga ko ari indirimbo ifite uburyo soundinga nyine mu buryo buri culture ari naho abantu bavuga uti burya mu Rwanda birashoboka ko twaba dufite umwihariko kandi birashoboka koko tugiye kubikora nanaboneyeho umwanya wo guhura na producer Ran wahoze ari David muri Future Record twagize imishinga minini twakozeho kandi nibaza ko iri butanga umusaruro bivuze iki kuri Marshall yo estate Narimpari kuko maze iminsi nkora narimaze iminsi nkora niyo mpamvu nyine iki gikombe nakibonye ariko ubu nyine ni imishinga ikomeza nk'ibisanzwe uvuze cyo kuri Marshall yo estate ukagukana igikombe nk'iki ngiki mu kuba mwakwagura ibikorwa mu kuba mwagura nk'ibibanza mu bindi bihugu bitandukanye muri Afurika na East Africa ukomoje ku gihugu cyiza nako ku kibazo cyiza ari naho mu gihugu tuvuyemo muri Kenya twari twatangiye imishinga yo guhakora branch cyangwa office ya Marshall yo estate umushinga twarawutangiye dutangira no cooperatinga dukorana hafi na company yitwa Mizizi ubu rero mu kanya mvuyeyo twabinogeje ku buryo iki gikombe nyine gitumye hazaho motivation no kwihutisha ibikorwa kuko akenshi muri sale mu muntu yavugaga Marshall yo estate kumva ko abantu babibona bitrendinga ku mbuga n'abanyakenya bavuga bati yo dutekereza kugura ubutaka mu Rwanda hari na benshi muri Kenya b'abanyakenya batuye mu Rwanda twafashije kugura ubutaka so ni umwanya mwiza kuri Marshall yo estate wo kwagura amashami
tukajya Nairobi twarangije kurambagiza office no kuvuga ko mu minsi izaza nanone tuzalaunchinga iyo office ntanubwo ari Nairobi gusa kuko kuwa kane ejo bundi umusibe ejo bundi gutariki 18 turakomereza Dubai aho dufite ama company tugiye gukorana nayo mu bijyanye na Rio Estate tuzava Dubai ku itariki 25 tujya Lusaka tuzava Lusaka tujya Harare ubwo ni Zambia na Zimbabwe tuzavayo duce Lagos no muri Ghana aho hose naho dutekereza kwagura ibikorwa kubera ko nyuma yuko tubona no kuri Instagram tuba tubireba abanyamahanga benshi batwandikira baravuga bati muratuma dukunda Rwanda why not mutaza ni wacu natwe ngo mushyire ibijyanye na Rio Estate ku murongo so mashariyo estate nka staff naba investors bose bafite akazi gakomeye ko kuba ibi bintu twabishyira mu bikorwa nanashimira cyane itangaza makuru kuko nimwe mutuma bigeraho bigomba kugera turabashimira cyane kugira ngo akenshi amwaje nkaya nga yagiye agaragara kaza kaza ariko kugerekanye na inkamu gucya amafaranga bitarimo izi award wabonye abahehekejwe bagandi kandi cyangwa se nishimye gusa ara envelope iriho nta envelope ibiriho gusa nibaza ko nanone no kubijyanye na envelope atabari na ngombwa cyane icyo tuba dukeneye nuko abantu bazirikana koko ibyo dukora ibi rero bigusha ku ntego cyangwa se bigusha ku maranga mutima y'aba kiriya benshi nabo akenshi duha service umuntu yaramaze nko kugura ikibanza akazagaruka gushima nko mu myaka ibiri azanye nkihene muri office cyangwa inka ashobora kutayizana igenda ari kayizanye in cash ariko akavuga uti ngewe marushariyo estate mbahaye ihene mbahaye inka kubera ko mwampaye service ibi rero ni bimwe no mu yandi ma company menshi mu Rwanda tukwiye kwiga icyo bita gutanga service inoze hari byinshi dukoramo amakosa tutabizi ariko uyu ni umwanya wo kumenya ko bigomba gukosoka n'abakiriya benshi akenshi ntabwo wanyu abantu bose banyurwa mu bakiriya nk'igihumbi ntabwo waburamo nka batanu cyangwa bane bagaya service ariko ikigoye si uko waha umuntu service mbi ahubwo ikigoye ni ukumenya ko wamuhaye service mbi kandi ukamenya n'uburyo bwo kugarura ikibazo mwagiranye Marisha tugiye ku muziki nka Marisha ruje ko nyuma y'amezi abiri usohoye indirimbo yayukoye igihembo gikomeye tugiye kubona Marisha rusohora indirimbo za buri kanya ziza buri kanya rusohora indirimbo zitwika cyangwa n'ubundi Marisha agiye kumera nk'abahanzi baza bagakubita akongera agatasinzi ntabwo byoroshye kuko nubwo ndi umuhanzi nyine mfite ikigo nkorera kinyobora ariyo company yitwa Marisha Rio Estate nanjye nyine mpabwa umwanya uwo mwanya niwo mba mbasha gukoramo ibyanjye bwite bya muzika n'ibindi bisanzwe n'urugo muri rusange nanashimira umuryango wanjye cyane cyane madame umufasha wanjye umpa umwanya wo kubikora kuko ni kenshi abahanzi benshi tugwa cyangwa se bikatunanira kubera ko abagore batabishyigikiye ariko njye ngira amahirwe ko umudamu ariyo umbwira uti why not kuri murabura umwanya cyane so aha rero nakwizeza abanyarwanda n'abakunzi ba muzika muri rusange ko bigiye gukunda kubera ko hari connection ndende ihari yahozeho ariko yari taragira uburyo duhuza hari connection ndende ihari ya management ya makampani akomeye turimo turakorana kubijyanye na muzika ndatanga icyizere ko muzika gakondo nyarwanda icyo twita culture music iri bu trending bigakunda kuva ku nkombo ukaza I Kigali ukaba uvanye igikombe na Nairobi bisobanuye iki ku buzima bwawe se zari ndoto zawe hanyuma icyizere abanyarwanda bari guha Marisha Rio Estate urabona gishingiye kuki ko harandi makampani zawe ugasanga ni abafraperi cyangwa babeshya abantu icyizere kirava hehe icyizere umuntu yavuga ko icyo wiyemeje uyu munsi ukigezeho iyo mvuze urugendo rwa Marshall uje kuva ku nkombo mba mbisanisha n'undi mwana wari wese w'umunyarwanda waba aturutse mu nguni yari yose y'u Rwanda mbere na mbere ni motivation nibyo nkunze kuvuga ngo ntabwo byoroshye ko waha umuntu amafaranga gusa ngo atere imbere ahubwo igikomeye cyane urubyiruko rukeneye ni motivation kumva ko ibintu bishoboka rero kuva ku nkombo nkazi Kigali music bikagenda neza company nk'iyi kampa akazi bikagenda neza nk'umuntu uyihagarariye mu Rwanda nkayiyobora bigakunda ni ishema nanjye kuri njye ubwanjye niyo mpamvu akenshi no mu biganiro mvuga nti hari n'igihe ukorera ikigo runaka ariko ukaba uri proud y'ibintu bakora kubera kubona abantu baguha request cyangwa abantu bagushimira mu buryo bwinshi bugiye butandukanye so ni motivation ku bana bose ni motivation ku banyarwanda bose ni motivation kuri buri muntu wese wumva ko gukabya inzozi bishoboka gukabya inzozi rero uburyo bishoboka nuko nyine uhuri motivated mu gukora ibyo ugomba gukora ari na muze kubwira abantu ni
ntabwo ubwawe uzabyuka umuntu akubwire ngo nguhitiyemo kuba mwarimu kandi wumva passion yawe ari kuba muganga. So nta kintu rero ku isi gishobora kuguteza imbere nk'impano. Impano wifitemo yaba ari yo gukora iki, yaba ari yo guteka, yaba ari yo kuba umuyede, yaba ari yo gukora iki, so ugomba kumva ko ari yo mpano yawe kandi umunsi runaka igomba kuzana imbuto. Kubijyanye rero no guteza imbere injyana gakondo, muzika yo ku nkombo, navuga ko nta nubwo mbisabwa ahubwo ni inshingano, kuko niba narakuriye mwakiriya kirwa cya nkombo ngatera imbere, nanjye mfite icyo ngomba icyo kirwa, nkagira n'icyo ngomba abavandimwe bo muri icyo kirwa, kuko iterambere rirakenewe. Iki gikombe gituye nde? Iki gikombe ngituye abanyarwanda bose. Ngituye abanyarwanda bose muri rusange, ariko nshimira cyane cyane nk'uko nabivuze itangazamakuru ridufasha buri munsi, ariko by'umwihariko sinabura kuvuga ko ngituye staff yose ya Marshallio Estate, nanone nkanagitura umuryango wanjye, umufasha wanjye umba hafi kugira ngo byose bigende neza. Hanyuma uri Jomo Kenyatta ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kenya mu mujyi wa Nairobi. Nabonye uri kumwe n'umwe bashoramari ba hano mu Rwanda witwa Isimbi Alliah cyangwa Alliah Cool. Umushinga mwaganiriyeho harimo iyo kuba yakora investment muri Real Estate cyangwa wenda n'ibisanzwe bya entertainment. Icya kabiri nkakibariza abantu bakiri mu cyaro hahandi ubuzima bukimeze nabi, ariko by'umwihariko abaho ukomoka ku nkombo, hari abantu batazi ko igihe kizagera kamera zingana gutya zikaza kugutegereza ku kibuga cy'indege kubera ibikorwa bagezeho. Ubanza usuhuza abantu bo ku nkombo, ubagezeho message n'uko ibikombe byageze mu Rwanda, ubwo muri rwa rurimi rwaho nyine unatubwire no kuri icyo ngicyo cyane. Abanyankombo n'abaramusabwene zigashane mungo akomeza rwase, mungo akomeze arureze mbere abahavumuye shaha muri muyumve ko nabaramusa. So kubijyanye na Alliah Cool, she's like my sister, tuziranye mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuva kera cyane. Abanzi kenshi yanyakira muri Flash TV akorana n'abamenya, so n'umuvandimwe by'igihe kirekire. Kuba rero twahuriye muri uru rugendo n'ubundi twaruhuriyemo twese turi muri showbiz cyangwa se turi muri business, kubijyanye na investment cyangwa se imikoranire twakoranye kenshi, kuko yabayeho na ambassador wa company nyine icyo gihe yamamazaga company n'ibikorwa byayo. So why not nibindi rero dushobora gutekereza tukareba igishobora gukunda. Ngirango ikibazo cyanjye ikindi fite kiravuga kiti nugarishemo ku gihugu cy'u Rwanda kuba twabonye ibihembo nk'ibi ngibi byaje mu gihugu cyacu kandi bizanywe namwe to proud ya. Ariko abantu bakongera bakabibaza bati kuki tubona abagwiza tunga siri n'undi ari bo barimo gutsinira bira bihembo, nta kuntu byaba inyuma ya kamera ruko barimo gushora amafaranga kugira ngo batsindire ibyo bihembo. Ukuboko kwaba ari kunini. Ukuboko kuba kunini birashoboka mu bikombe byinshi bimwe na bimwe, ariko icyo nibaza iyo abantu bavuze ngo ni vote ni ugutora biragoye. Icyo ushobora gukora iyo byiswe gutora ni ukwiyamamaza cyangwa ugashaka abagutora. Icyo gihe uba ukoze propaganda y'amatora nyine nk'uko isanzwe ikorwa. Ariko iyo bivuze rero nanone kuvuga ngo ibikombe wabitwaye se wari ubikwiye ntiwari ubikwiriye, bibanza nanone bigaha umuntu akora. Nta kampani n'imwe yari yabaho mu Rwanda yigeze ivuga ko yagurishije igikombe ikibanza cy'amadolari 1,000,000, ariko muri Marshallio Estate twarabikoze. Muri Marshallio Estate niho hantu honyine umujene yaje avuga uti mfite 200,000 mu kibanza tukakimuha kwishyura muri installment, nta mushoramari n'umwe wigeze abikora. Nuna bireba urasanga niyo wubaka inzu ubwayo uyubaka umaze kuba umukiriya w'ahantu muri mu iduka runaka, ntabwo babara ko wabaye umukiriya kenshi ngo bagukope. Ariko muri Marshallio Estate dushyira imbere cyane umukiriya, turakopa. Ari nayo launch iri bukurikire twanashyize hanze. Ubu twashyizeho ibibanza umuntu ashobora kugura akishyura mu mezi atandatu. Amezi atandatu wishyura gake, ibintu bikagenda neza. Ama real estate company menshi abantu muze kureba izitwa za Cas Real Estate, izitwa za Optiven Real Estate, izitwa za Regi Manuel muri Ghana, ni amakampani akomeye cyane ya Real Estate, ariko akora mu buryo navuga ko buri advanced. Natwe rero nibyo tugenda turushaho kwiga. No mu byo bavugaga ngo amakampani menshi araza agascaminga abantu akagenda, icyo gihe nibaza ko haba habayeho gushyira imbere amafaranga. Ariko iyo ushyize imbere gutanga serivisi,
amafaranga araza. So hari umuhanga wanditse igitabo avuga ngo niba ushaka kugwiza ubutunzi mbere na mbere gwiza abantu, kuko abantu nibo batanga ubutunzi. So Marshall Estate rero intego yacu mbere na mbere ni umukiriya kwisonga kandi agahabwa serivisi nziza. Ngaho gira message ugenera urubyiruko, hari bamwe bitinya bumva yuko batashora imari yabo cyangwa ngo batangire small business nk'uko wayitangiye, niki wababwira ugenera mu gihe urubyiruko? Icyo navuga ntajya ndya mindimi, nabivuze kenshi ku maradiyo atandukanye, urubyiruko ndarukangurira kureba kure bakareba ibintu bifatika bishobora kubateza imbere ariko biri tangible, ibintu urebesha amaso nyine ubona ko bishoboka, ibintu ushobora gukora niba ari business bank ikabishobora kuza ikavuga ngo tuguhaye loan kubera ko tubona ibintu byawe bigenda neza, tuguhaye inguzanyo kubera ko tubona ibintu byawe bigenda neza. Nibyo navugaga rero mu kutarya indimi, hari business maze iminsi numva zitrending azitwa ngo za STT what n'ibintu nyibyo. Sinibaza ko ushobora kujya mu bintu nka biriya utekereza kuzaba billionaire. Icyo gihe abantu barabikubwira ariko you can't believe kubera ko nta bimenyetso bihari, nta kintu kigaragara gifatika gishobora kubikwereka. Ariko uyu munsi ushobora kuba umworozi ukava ku korora itungo runaka ukajya no ku kindi no ku bindi bintu byinshi, do ukaba umworozi uzwi nyine ugahabwa inguzanyo, cyangwa se ukaba umuhinzi, cyangwa se ugacreatinga izindi business. Hari nk'ibintu maze iminsi mbona mu bihugu bitandukanye, icyo bitango workspace. Workspace ni ahantu ushobora nko gufata nk'inzu ukayikora neza ugashyiramo nk'intebe nka 20 n'ama office ugahakodesha nk'ibihumbi 200, wowe buri ntebe umuntu yicayeho akazajya kwishyura 50,000. Nuvuga ko hari umujene udashobora kwafodinga gukodesha office, wowe ukaba ushobora gufata iyo hall ugashyiramo abantu barenga 50, ukisanga ubo bakwishyura 500,000 kandi wowe nyirinzu umwishyura 250,000. So abantu rero nidutekereze mu gukemura ibibazo, ubundi ikitwa amafaranga, ikitwa ubutunzi kiboneka mu gukemura ibibazo abantu bafite. Iyo rero uhisemo gukemura ibibazo sosiyete ifite, nta mpamvu amafaranga araza. Reka tugushimire cyane kuri kugenda uguru gusanya umuryango ujye kuba igihembo. Murakoze cyane, ndabashimiye itangazamakuru, muri abantu b'agaciro kuri twe, niyo mpamvu tudahwema kubaha umwanya. Natwe niyo tubasabye umwanya mujye mutwihanganira muduhe, kuko twese ni magirirane. Ndashimira nyine nkuko nabivuze Abanyarwanda, ndashimira Leta y'u Rwanda, kuko ni bimwe mu byubatse imbaraga zacu nk'abashoramari, ni kimwe mu bikomeje imbaraga zacu nk'urubyiruko mu kuba tudashobora guteshuka cyangwa se gusubira inyuma mu rugamba dufite nyine rw'iterambere. Festa sovereignty. Asante sana.